twakoranye namwe muri Inkotanyi koko. Enyanya, enyanya. Murakoze cyane. Ndaza kwiga urwo rurimi mu minsi mike. Aho tuvuye rero, amateka yacu yavuzwe atarabaye meza, ariko noneho FPR ikazana n'ubufatanye n'abandi abanyarwanda bose, imitwe ya politike yose, tugashyira hamwe. Uburyo twashyize hamwe byagaragazaga ko nta cyatunanira. Nibyo rwose. Aho tuvuye rero ni kure. Hari byinshi bimaze kugerwaho. Ariko aho tujya naho ni kure. Hari byinshi birenze twifuza kugeraho. Tuzabigeraho rwose, nta gushidikanya. Mwebwe rubyiruko rero, ari mwe mpereyeho. Ubwo ntabwo nakwibagirwa n'abo mukomokaho. Mwebwe rubyiruko rero, bana bacu, mujye musubiza amaso inyuma gato, mumenye ngo aho u Rwanda ruvuye n'aho rugeze ubu, mwebwe mufite inshingano ikuba kabiri yo kugira ngo mukomeze mwubakire aho ku bimaze kugerwaho, mwihute, ariko noneho munabirinde icyabisenya. Iyo niyo inshingano mwebwe abatoya, abasore n'inkumi, mufite iyo nshingano. Ntabwo abantu namwe ubwanyu, usibye abandi batubayemo bakoraga batyo, ariko mwebwe mugomba kubihindura. Ntabwo wakubaka inyubako nziza ngo nurangiza wemere ko isenyuka cyangwa se isenywe n'undi muntu uwo ari we wese, sibyo? Twe twubaka ibyiza rero gusa.
twubake ubumwe, twubake amajyambere, ndetse twubake demokarasi ituma dushobora guhura nk'uku tukihitiramo uwo dushaka, ibyo dushaka, ibyo ari byo byose. Ibi rero ni FPR, ni umuyobozi wayo, ni mwebwe n'abandi tugomba gufatanya tukabyubaka. Nibyo impamvu mfite icyizere ni ukureba aho tuvuye n'aho tugeze, nkabareba bazi ibyo tumaze kunyuramo biba bitoroshye, n'imbere wenda tuzasangayo bitoroshye, ariko ibyo twanyuzemo byari bigoye kurusha ibyo twasanga imbere. Ubwo rero sinibwira ko muri twe, muri mwe, hari ufite ubwoba bwo guhangana n'ibibazo nk'ibyo. Inkotanyi hanyuma rero muri uko guhitamo, reka nkoresha urugero rumwe. Uwaguhaye inka n'uyigusezeranya wakwirahira nde? Ntawirahira uwamusezerana inka. Uwagusezeranya inka ntabwo mwirahira, wirahira uwayiguhaye. Uwakugabiye niwe wirahira. Ubwo rero FPR yagabiye Abanyarwanda, n'Abanyarwanda bazayitura. Sibyo? Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Turi kumwe nubwo muri hirya gato, ariko turi kumwe, turabumva. Mwakoze cyane. Itariki 15 z'ukwezi kuza ntabwo ari kera, n'ejo bundi. Ubwo rero icyo gikorwa tuzacyuzuze neza, hanyuma twe ari aba Rusizi, ari abanyamasheke, ari u Rwanda rwose, twikomereza amajyambere. Twikomereza ubumwe, dukomeze umutekano, hanyuma abanzi baganye. Ndabashimiye rero cyane.
ntitwaherukanaga ndetse ndabasezeranya ko ibyari bitarakorwa twari dufite mu bitekerezo gukora tuzabikora hanyuma nzagaruka hano twishime dukomeze twubakira aho ngaho. Murakoze cyane muhorane imigisha y'Imana. Atangirira mu isanamitima no kuremera abatishoboye, Kirinka Munyarwanda.